n'ishavu n'agahinda bikomeje gutera imitima ya benshi. Aha ni nyuma y'inkuru ya Yago ndetse n'umugore we bamaze gutandukana, ubu bakaba batakiri kumwe. Mu nkuru ziri gucicikana hirya no hino zigaragaza neza ko Yago asigaye i Bugande wenyine, aho umugore we Teta ngo yamaze guheka umwana we akamukubita ibitugu, ubundi akerekeza iwabo i Huye, aho yivukira mu mujyi wa Huye. Si ibyo byonyine gusa kandi hari umugani abanyarwanda baciye ngo burya akazapfa kabungira kazakica. Iyi ni inkuru ya Mukeshimana Esther ndetse na Niyonsaba Valens yakomeje guca ibintu bigacika. Iyi nkuru ni umugore wavuye iwabo Nyagatare, ubundi akisangira umugabo w'inshuti ye wahoze ari pasiteri we Niyonsaba Valens, ariko ngo urugendo yarakoze rwarwo rwa nyuma mu buzima. Inkuru y'agahinda ibabashe cyane n'uburyo ngo uyu mubyeyi yavuye mu rugo rwe akajya kurara mu rugo rw'uwo mugabo wahoze ari pasiteri wabo, ubundi akagenda asize abana 5 i Nyagatare, aho yarasanzwe afite urugo rwe n'umugabo we. Niyonsaba Valens yakoreraga mu murenge wa Ruheru, aho ni mu karere ka Nyaruguru, aho yari land manager mu kazi yari yaratangiye. Ariko si ibyo byonyine gusa, kuko uyu mugabo yari pasiteri mu itorero rya Methodiste, hari uyu mugore yasengeraga mu Mukeshimana Esther ubu ngubu utakibarizwa mu mwuka w'abazima. Yamaze kwitaba Imana mu ijoro yari yagiye gusuramo pasiteri we Niyonsaba Valens. Ubundi urugendo yakoze rukwitwa urwa nyuma ku isi akoze yicaye mu modoka ari muzima kinareba. Ubu ngo amaso ye ntazongera kubona abana be, abana 5 atanye umugabo we yari yarabamutanye iryo joro ubwo yagendaga agiye kureba Niyonsaba Valens. Nishavu n'agahinda gusa, ariko reka tubive imuzi ndetse n'imuzindaro tumenye byinshi ku by'inkuru ya Yago n'icyo ari gupfa n'umugore we ndetse n'uko byatangiye. Ubundi tugaruka inyuma gatoya twirebere n'ibi bya Niyonsaba Valens. Ubu ngubu uri kubarizwa mu maboko ataraye, kuko yatangiye gukurikiranwa kugira ngo bamenye icyaba cyateye urwo rupfu rw'umugore wari waje kumusura. Yago TV show ubu noneho twiteze ibyo ribuze gushyira hanze. Makuru ariho menshi cyane no kuvuga ubu ngubu nuko Teta ngo atakibarizwa i Bugande, ahubwo ngo yibereye kwitaba mu mujyi wa Huye. Ahangaha ngo niho yivukira naho yavuye. Nyamara yaramaze igihe kinini afitanye umwana w'uruhinja w'umukobwa yabyaranye na Yago. Uyu mwana yavutse ku itariki 5 z'ukwa gatanu, maze Yago ashyira amafoto menshi cyane ku mbuga nkoranyambaga ze, cyane cyane Instagram arirwo rubuga akoresha cyane, agaragaza ibyishimo n'umunezero n'akanyamuneza atewe no kwibaruka imfura y'umukobwa yabyaranye na Teta. Aka kanya sinzi niba yashyiraho amafoto agaragaza ishavu n'agahinda yatewe no gutandukana n'imfura y'umukobwa ndetse n'umugore bamubyaranye. Ariko se koko ibi nibyo cyangwa ni bya bindi by'imbuga nkoranyambaga, aho umuntu aba ashaka kwitwikira ubundi agatuma media zimuvugaho cyane ku manywa na nijoro? Gusa amagambo Yago yitangarije we ngo ntabwo ajya akina prank, mu gihe abandi bakina prank kugira ngo bongere kubona media ndetse na platform bongere bavugwe cyane. Yago ngo ibyo ngibyo oya habe na gato ntabwo abikozwa. Ubu rero wakibaza ikintu cyatumye Yago atigika gusiba amafoto y'umugore we, umugore w'igikundiro babyaranye, bakabyarana imfura ya Yago, umwana w'umukobwa mwiza cyane, umugore wamugumyeho ubwo abandi bari bamutaye, umugore wateze Jaguar agatega na Trinity akajya i Bugande gusangayo Yago, ubundi bakibanira bagakorana byose, bakamesanya, bagasangira amandazi, bakifotozanya amafoto menshi cyane, ubundi bagasangiza abakunzi babo n'abakundaga ubuzima babayemo, aba big energy nabo ubundi bakabatera courage na felicitation nyinshi cyane nyuma yo kwibaruka imfura yabo. Ngo uyu munsi ibyo byashyizweho iherezo, kuko umugore ari mu Rwanda, umugabo nawe akomeje kuguma i Bugande. Ubu muri Yago TV show hari kubarizwamo Yago wenyine gusa, naho Teta n'umukobwa we ngo bibereye iwabo i Huye. Rwose niba kibazwa ibya Yago. Amakuru menshi akomeje gutera agahinda na Mukeshimana Esther. Uyu n'umugore ubundi wavutse ku itariki ya 1 ukwezi kwa 1 umwaka 1995 ku myaka ya 30 gusa, ngo yaba yamaze gushiramo umwuka. Ariko icyo si cyo kibabaje cyangwa gitera agahinda, ahubwo ngo n'uburyo asize ibibondi musozi nyuma yo kurara imusozi. Yaraye mu mihana, aho yagiye kurara muri ghetto ya Niyonsaba Valens wahoze ari pasiteri we, ndetse banamushingiye umugabo we babanaga, babyaranye abo bana 5. Pasiteri mu itorero rya Methodiste wakoreraga mu murenge wa Ruheru, aha ni mu karere ka Nyaruguru, yari land manager muri uyu murenge mu gihe kitarenza amezi 2 ahawe inshingano gusa. Ubu ngubu ari kubarizwa mu maboko ataraye kugira ngo azabashe gusobanura icyaba cyarateye urupfu
rwa nyakwigendera Mukeshimana Esther wari waje kumusura nk'inshuti ye, ariko akaza kumusura ataye urubyaro rwe ndetse asize umugabo n'abana mu karere ka Nyagatare. Ubundi abangaba ngo mbere yuko baza gusurana ngo bari inshuti magara cyane, ngo dore ko umuryango wa Niyonsaba Valens ndetse na Mukeshimana Esther ngo ari inshuti, ari abaturanyi bagenderanira bakanasurana. Ariko noneho ngaho umugore wa Niyonsaba Valens atarari, Mukeshimana Esther yiyemeje kuhamusigarira ngo ubundi akamugererayo. Ariko nibyo byamuviriyemo ibibazo bikomeye cyane, akagwa ishyano rikaba riraguye mu gihugu. Ngo ni ibintu abantu batazigira babasha gusobanura icyaba cyarateye urwo rupfu ndetse n'impamvu yaba yaratumye koko Niyonsaba Valens yemera ko Mukeshimana ahagurika iwabo Nyagatare akaza kumusura muri ghetto, ndetse n'igihe bitaramenyekana icyaba cyarateye urupfu rwe. Ubu Niyonsaba ngo ari mu maboko ataraye kugira ngo abisobanure. Ni operasiyo ikomeye cyane kuko ngo uyu mugabo ubundi wahoze ari pasiteri mu itorero ry'Ametiste, ariko n'ubu akaba akiriwe ntabwo inshingano ziramuvaho, ngo niwe waba warabashije gushyingira uyu mugore wasize abana 5 n'umugabo we. Mu bukwe bwabo ngo niwe ari pasiteri wabashyingiranye ku mugaragaro, ubundi ayobora umuhango wo gushyingira aba bombi, Mukeshimana Esther ndetse n'umugabo we babyaranye abana 5. Ariko ngo ikintu cyatangaje abantu benshi ni uko wahoze ari pasiteri atanga inyigisho zigendanye n'imyubakire ndetse n'imiryango, ubu ngubu ngo ari kubarizwa mu maboko ataraye kugira ngo abashe gusobanura ibyatumye uwahoze ari umugore w'abandi aza kumusura iwe muri ghetto, bikarangira nahaburiye ubuzima, ngo dore ko icyamwishe kitaramenyekana. Mukeshimana Esther ngo yaba yamaze gushyingurwa, gusa igiteye abantu agahinda kenshi cyane ngo ni uburyo bazajya babariye inkuru basobanurira abana ba Mukeshimana Esther uko byagenze. Si ibyo byonyine gusa kandi Murava Annette nawe ngo akomeje kurikoroza, aho ku mbuga nkoranyambaga akomeje kugaragara avuga amagambo ko ngo yaba akumbuye umugabo we Gafaranga. Bimwe mu bintu bikomeje guteza impagarara mu mitima y'abantu, bibaza niba koko ngo Murava Annette ibintu ari kuvuga yaba yabitekerejeho cyangwa ari ugushinyagurira Gafaranga ufunze muri gereza ya Mageragere. Ibi kandi byateje rwaserera no mwivumbagatanya ku mbuga nkoranyambaga, bavuga ko ari kwirizwa amarira menshi cyane, ariko nyamara kagasobanura ko ngo ibintu byabayewe ngo nta ruhari yarabigezemo, ngo dore ko ibyavuzwe mu itangazamakuru ari by'ubushinjacyaha bwashingiyeho bugashinza Gafaranga guhotera Murava Annette, kandi ngo icyo bapfuye cyari ikintu gito cyane, dore ko ngo bari bamaze no kwiyunga byarangiye. Ubundi gusa ngo yagezeyo urukiko rwaramufashe, ubundi bari kubarizwa mu maboko ataraye nawe Mageragere ngo niho yiryamiye. Murava Annette ati turabaramye njye n'umugabo wanjye Gafaranga, ariko ndamukumbuye cyane n'ukuri. Ibi ngibi muri komenti abakunzi bakomeza kwivugishwa ngo sigaye ibyo bintu byo kwiriza, kuko iza kuba umukumbuye ntabwo baramujyanye kuri RIB. Gusa Murava nawe yaganye ibitangazamakuru asobanura neza ikibazo uko cyagenze. Ese mama twitego ko Gafaranga azongera agasohoka cyangwa Murava akaba ari kumushinyagurira? Ni ibintu biteye ubwoba ndetse n'ishavu n'agahinda, ibintu bikomeje kugaragara ku mbuga nkoranyambaga biri gucicikana muri showbiz muri iyi minsi ya none. Ese nawe urabona koko uko biri buze kurangira biraza kuba bizima? Aho Yago TV show yamaze gutakaza umugore, bikaba iri gukora yonyine, iri gukorwaho na Yago wenyine gusa, ndetse n'izindi nkuru impfu zikabije zitunguranye nyinshi cyane n'amarira menshi bikomeje gutemba mu maso ya bamwe na bamwe. Ciao.